tukurate shongore tukuvuga imyato nyamamare rwema imihigo uje yaminutse imyaka umuryango ni wo mizero Shalom, urugo rwiza ni jurito. Mu rugo rwiza abashakanye barubahana, buri wese agaha undi agaciro. Iyo umugabo aha agaciro umugore we, umugore agenda afite icyizere muri we. Guha undi agaciro bimuremamo icyizere. Ndetse abagore benshi bagaragaza ko nubwo basuzugurwa mu kazi cyangwa bagira ibibazo mu kazi, ariko bazi ko urugo rwabo rumeze neza, bagira imbaraga zo guhangana n'ibibazo bahuye nabyo. Ariko iyo umugore yasuzuguwe n'umugabo we, hari n'ababasuzugura bakabateza n'abakozi bakabasuzugura n'abaturanyi cyangwa n'inshuti cyangwa n'umuryango, ibyo bituma umugore nawe ubwe yitakariza icyizere. Ariko n'umugore wasuzuguye umugabo we ntamuha agaciro, nawe bituma umugabo yumva ntacyo ari cyo, haba ari mu bandi ndetse haba n'igihe ari wenyine. Mugabo rero ubaha umugore wawe umuha agaciro, umuhishe n'agaciro. Nawe mugore umenye agaciro k'umugabo wawe, kandi umenye ko ari we muntu wa mbere ugomba kubaha no kubahisha. Nyagasana kumurikire kandi umugisha we uguhoreho urakabaho.